Kamera ni season ya 23 ni episode ya kangahe ya 9 na 13 ya kabiri ni take ya mbere mukavugira mukambyumva and action.
yigere kumeza ikintu yabuze kugira ngo aze kugishaka n'ubwo buryo nanjye ndumva ibyo bintu binteye ubwoba ibyo bintu ngomba kumenya ibyo ari byo gusa njye ukuntu mbitekereza ndumva bihuriye Action. Ibyo ari byo byose ndatekereza ngasanga bifite aho bihuriye n'imitungo ariko njye narabivuze muri bwo gushaka nawe urabizi ko arwaye abo byari gusa narabivuze ariko kamera nisiza na 23 ni epizode ya 13 no ni epizode ya 9 sena ya 13 na 14 ni short ya mbere ni peki ya mbere ok stand by and action ko ngiye ndikwibaza ikintu yavuze ku buryo ngomba kugishakisha muri ubwo buryo ibi bintu ngomba kumenya ibyo ari byo ariko njye narabivuze murego gushaka nowera abizi ko arwaye ntabwo byari gusa oya Ready? Action. Ubonye ndi kwibaza ikintu yavuze kugira ngo njye kugishakisha muri ubwo buryo. Oya ibi bintu ngomba kumenya ibyo ari byo icyakora ndatekereza rwose nkumva ko ibintu bifite aho bihuriye n'imitungo ariko njye narabivuze murebo gushaka nowera abizi ko arwaye Oh, yeah. No, I'm not sure.